to know here muraka kanya it's your girl Crystals and how to win the reaction video we must see tujye mu Rwanda of course mu gihugu cyatubyaye mu Rwanda turasanga umuntu bita Davis D aherutse gusohora indirimbo yitwa Pose. Davis D ntabwo ari umushyitsi kuri iyi channel, tumaze gusanga indirimbo nyinshi ziwe yaba Miko yaba ifarasi ndumva nawe twarayisangiye hano so zose ndazisiga hano hasi mugende muzirebe. Kuri uyu munsi rero tugiye gusangira inshyeshya yise pose baby you better pose for me okay. Umva ntabwo ndareba clip ariko naho naratinze actually, rero tudatinze nimbura umushyeshya kuri iyi channel. I'm your girl Crystals, umunyarwandakazi wanyu babazaniye kuma reaction video, twereke urukundo abahanzi bacu mu Rwanda, mu Burundi, East Africa n'ahandi. Kandi ntabwo ari ama reaction video gusa, murabizi kumva ganiriza ku matopic atandukanye, tukagirana ama vlog ibintu nk'ibyo rwose. Hano sura channel nk'uko murambi kubwira, sura channel ni yawe. Ok, tudatinze rero twagiye. Imodoka of course abakobwa beza, sinzi none igihugu yagiye hano. Listen, umuhungu wacu aba aratembera rwose. Davis D, listen, abafite amadetaye ku kuri iyi clip aho yakorewe n'ibiki byose murabizi, mba mbishaka hano hasi in the comments. Dukomeze. Yakorewe kwa Element, ndakeka ko iyo wakunze ibikorwa bya Ele ntabwo ujya uhava. Listen, ngo let me go your way, I wanna go your way, ngo nibyanga sinzi ukwirinda arengeje, ngo ariko ngo your body is a banger, ngo ariko kandi ni no kwa muganga. Jesus, abanzi bari hano none humana turabigenza dute? Listen, okay. Okay, of course, ni Davis D, ntabwo yirimita, ntabwo ivuga ngo undagarukira aha kabisa. Iyo yavuze umva indirimbo ni pose, rero tugiye kubona ama pose rwose. Jesus of Nazareth. Man, ariko ikintu mbonye kidasa nk'ayandi mavideo yagiye akora nuko iyi ngiyi ari kunyeganyegamo cyane, nawe ubwo ari undi izindi abatuje ariko nyine atuje, arimo ari kuduha ku maflow, you know, atuje ari kunywa akantu buri gihe, of course atuje ari kumwe hano. Ndabona rwose ya Davis ni ubwa mbere mubonye ari kunyeganyega, ni ubwa mbere pe, mumbwire nimba nibeshye. Ok, hano harimo chemistry nyinshi cyane, hano harimo chemistry, urabona ko uyu mukobwa uri mwaha abikorera umwuga. Icyo nshatse kuvuga ni uko gukora clip rwose urabona ko bimuri mu maraso uyu mukobwa rwose. Listen, sinzi wenda niyo mpamvu baba banatembereye ngo bajye ahantu kure se cyangwa bakazana abandi bantu, kuko sinzi nimba abanyarwandakazi. It's all love, I'm just saying, hari abahanzi rwose. Listen, ibyo baririmbye bashaka kubitwereka muri clip, ngewe rwose ibyo ndabishyigikiye, ibyo baba baririmbye mudu baba barimo niyo baba bashaka kutwereka mu mashusho kugira ngo binywane bise, you know. Naho ubundi hari igihe uririmba nk'ikintu ugasanga muri clip ntabwo turi kukibona, ariko hano ibyo aririmba nibyo natwereka Davis D, murabizi buri gihe niko byabaye. Rero hari igihe avuga ati umunyarwandakazi hano cyangwa umurundikazi cyangwa iki, hano ntibyavamo, reka njye gushaka umuntu nyine wakora akazi
I'm just saying, it's all love, you guys know. Ariko nkunze chemistry, urabona ko ntabwo bari gutinyana, nicyo ngicyo nshaka kuvuga kuko twebwe ntabwo and barahari ariko nibake cyane iwacu, you know, kugira ngo umukobwa ajye muri clip agutinyuke kandi ari business gusa, you know, ari just business utari umuntu we bitazwi and all that stuff, you know. Ariko hano urabona ko babaye, you know, ibintu bya sentiment bishize ku rande, bari gukora akazi, bari gukora clip, barimo neza ijana ku ijana. Nicyo nshatse kuvuga, ndimo nyumve nabi. One, two, three, in the humanity. Jesus, lyrics is really hard to manage it. Boss, any boss, I kinda got fit to put it in any sauce. Love, yeah, you're not country. Cool me down, nobody kanji. Baby, you so fine. I see fire in your eyes. Kuri hano hari more energy nkumpa n'izindi clip agiye akora Davis D hano yanyeganyeze banyeganyeze cyane, ariko ndakeka ko n'uyu mukobwa ariko wajya ngo ni n'umubyinnyi rwose ntabwo ari kuguma hamwe. Abandi bakobwa bayashize muri clip ubona batuje nyine biturije tu, ariko hano hari uyu mukobwa afite energy. Rero Davis D urakurikira se, siko wavuze se ngo I wanna go your way, kurikira. Oh my god, I love it. Biratandukanye mumbwire mwebwe se mukunda kizasinzi abatuje yiyicariye ari maranywa kano ari kwiririmbira cyangwa n'izi ngizi kuri mwe mukunda iziye kushize. Ngewe ndaza kubabwira ingi nirangira, ariko listen, change is good. Change is good. Atomomona chumura urimwiza wada. Are you from this? What is she from? Jesus, hano urakurikira se biravamo Nico, hano byagorana. Hano byagorana. Listen, she is very energetic. This girl is very very energetic. Whew. Ini clip akana akazi any boss akana gafite politina nso. Ariko bibigenera Davis ti hano rwose nuko uzamura akagurutse. I love it. Nubwambere I swear niko kakoryo hunze cyane muri clip munze ko vraiment nubwambere tubonye ari maranyeganyega arimo aramuvinga, ariko birashikije cyane, ariko I love it. Shout out kuri bagenzi Bernard. Oh my god, umva gukurikira indirimbo byagorana. Ntabwo ari ukuna nyitezi nkuko nababwiye ikintu cyambere nahise mbona igitangira tukigera kuri refrain, n'ukuntu iyi ngiyi itandukanye n'izindi clip irimo movement nyinshi irimo sinavuga gute
banyeganyeza mu buryo bw'amashusho ariko mu buryo bwa audio y'indirimbo ntabwo iracyari muri za vibes za Davis D ariko ahangaha kabisa ku mashusho batubyiniye bakoze ikirori listen mwumvire mwebwe ukuntu mwayakiriye Banyakigali mu Rwanda mwayakiriye gute muhungu wacu Davis D ku ndirimbo ye Pose indirimbo iri kuzamuka neza cyane mukomeze mugende mwereke urukundo ndasiga link ya official video hano hasi mugende mwirebe ariko kuri icyo kibazo nari navuze njyewe kuri njye ku giti cyanjye byangora kuvuga ngo nizihe clip nakunze kurusha izindi ariko ndakeka ko nimba ari uko aba nagitangira njye nakunze ziriya za mbere cyane ariko niyi ngiyi ifite ubwiza bwayo kandi I'm sure benshi bayikunze ariko njyewe buri gihe nkunda ukuntu umuhanzi aba yaratangiye kandi nta nubwo bitandukanye cyane ariko iyi ngiri irimo agakuryo ntizigeze mbona mu zindi n'ubwa mbere mbonye Davis D ari kunyeganyega ku ndirimbo ye nawe ubwe uri kubona ko ntabwo ari ibyo byo kwicara hano vama yanyeganyeze ya know what you think in the comments to komeze tubiganireho umwereke urukundo of course ndasiga link nkuko maze kubibwa y'indirimbo mugende muyirebe ku bwinshi banyarwanda banyarwanda kazi namwe baturanye barundi barundi kazi kandi nanjye ntibibagirwe kunyereka urukundo ukanda subscribe kuri iyi channel kugira ngo ntukiko nari n'izindi video azaba mu buryo nka reaction video n'izindi cyangwa n'izindi nyinshi zitandukanye ngo nizi zikorana urukundo rwinshi ndagukunda cyane reka ndebe n'indi ndirimbo y'umuhanzi Amalon aherutse gusohora indirimbo nshyashya listen manyageza kuguma mandi updated n'indirimbo zigiye zitandukanye so ko turi kumwe ndabakunda bye.